banyita sergeant twagirashema Auguste ibi birantungwe nanjye kuba ndaha ntago ndamenya ikingenza gusa n'icyo mumbaza bagufashe gute bagufatiye hehe nge nari nzi yuko twari turi mu bizamini ngiye kubona mbona baranzanye ariko ntago nzi ikintu nkurikiranwaho Polisi ntago tumenyereye mu bintu by'ibizamini uwarebaga ibizamini by'abakorera perimi wari mu bizamini wenda babahaye sa nkaho bitubwira twebwe twari mu ishami rikoresha ibizamini tugiye kubona tubona baratuzanye gusa ntatemwe nta kintu twafatanwe ubu natwe turatunguye kuba turahagaze bikunze kuvugwa ko bamwe mu bapolisi bakoresha ibizamini bari mu ishami ry'umutekano wo mu muhanda bakunze kwaka ruswa cyangwa bagakora amanyanga abantu bakabona permi mu buryo budakwiriye nawe waba ukeka ko ari byo waba ukurikiranyweho ntabwo bishoboka ko kurebye uburyo bikoreshwamo n'ikoranabuhanga rikomeye kuko umuntu akoresha ikizamini cye kimwe bakamusinyira n'undi agakoresha ikindi aho ngaho yababeshye bavuze ruswa ntayibamo nibyo byose ni ibinyoma ngore ikekaho iki byibuze cyaba gitumye uburi hano kuba ndaha ngaha nanjye nakubwiye ko ntazi iyo mpamvu impagaritse aha ngaha kuko nta nubwo ndabazwa kuri dosiye nshinzwa cyangwa ngo nce imbere y'amategeko cyangwa nce mu mategeko yacu atugenga batuzanya aha ngaha gusa bakuzana bakubwiye ko bakuzana kugeza ubu ngubu usibye kubona dutunguwe muhagaze aha ngaha ntago nakubwira ngo twari tuzaniye aha dusanze muri abanyamakuru tuza aha ngaha namwe murabizi ko bamwe mu bapolisi bashinzwe kugenzura ibizamini cyangwa kubikurikirana bakunze gushinjwa icyo kintu cya ruswa ibyo ni ibinyoma inzira yari muki ibyo ntibikibaho naho iterambere ry'igihugu rigeze ntabwo ibyo ngibyo byakorwa uburi mu maboko ya polisi ni iki warenzaho ni iki none wasaba inzego zibishinzwe icyo nasaba ni ukujya bagenzura neza ntihakabeho amabwire cyane bagakoresha iperereza rimeze neza umuntu agafatanwa igihanga noneho akabona kuryozwa ibyo yakoze wasoza usa nkaho twibutse igihe umaze muri aka kazi aka kazi nkamaze imyaka 13 watangira utwibwira unatubwira impamvu uri hano nitwa Nshimiyimana Jean de Dieu kuki uri hano ndi hano kuko bamfashe gutya nyina polisi bagufashe gute bamfashe bankenka kuba narakoresheje umunyeshuri nyine kugira ngo abashe kurana n'umupolisi kugira umunyeshuri abashe kubona perimi nigisha imodoka muri otoyikora yego wafatiwe mu biki kuki nafashwe ku wa mbere mfatwa na polisi ushinjwa iki banshinja kuba narakoranye n'umupolisi kugira ngo dufashe umunyeshuri kubona pere warabikoze warabikoze koko byagenze gute kugira ngo bagufate kuko ari bafashe mu bigisha imodoka bose ndakeka atari njye bafashe gusa ariko buriya impamvu bamfashe bagira ngo bambaze amakuru ariyo mpamvu bakiye ashaka nyine turabizi ko abashoferi cyangwa abigisha imodoka hari uburyo bajya bakorana n'abapolisi cyane abapolisi bashinzwe umutekano wo mu muhanda banakoresha ibizamini mukorana mute wowe kubizi bigenda bite kugira ngo umuntu agire wasa nkaho bitubwira kuko ntabwo bakuzaniye gusa usanga bikunda biragoye kuko byanga bikunda nta munyeshuri ugira igitabo ngo abe yasinyira nta mwarimu ugira igitabo kugira ngo yasinyire umunyeshuri kugira ngo abone perimi rero urumva ko twebwe tutabigiramo uruhare ngo kujya tuba twatanga perimi ni iki bishinja wowe nyirizina ngiye ku bwanjye nta kintu ndi kwishinja bivuze ko uri umwere bakuzaniye aho ubusa bakurengaye usanga bikunda haracyari mu iperereza sinzi uko biri burangire ibizamini byabaye ryari ibizamini byabaye kuri 11 bigera kuri 22 z'uku kwa 10 tuvuyemo ubu ni irihe somo wakuwemo ushyizwe imbere y'itangazamakuru uri kumwe n'abapolisi kandi uri umusivire nyuma y'uko ufashwe gutya ni irihe somo ukuyemo n'icyo wasaba n'abandi banyarwanda muri rusange mu by'ukuri kuba nafashwe nk'abandi hano icyo nakuramo ni uko tugomba kwirinda ibintu byose bifite aho bihuriye no kuba habamo amakosa tukabyirinda umaze igihe kingana gite wigisha imodoka imyaka 5
Icyo uzi ku ibikorwa aba police ndetse nabanga aba kwa moto ecole bafatiwemo? Nkanje nyirubwite ikizamini kijya kuba naje kubwirwa n'uwanyigishaga ambwira yuko bitoroshye yuko ushobora kuba watsinda ikizamini mu gihe utavuganye n'umupolisi. Uwakwigishaga ni nde? Uwanyigishaga ni Nshimiye, niryo zina nzi. Noneho biza kurangira ambwiye yuko ngomba kugira icyo nkora kugira ngo mbonane mboni iyo perimi nashakaga. Icyo ukora ni iki? Bagusabye amafaranga ngahe wayabahaye? Bwa mbere babanje kunsaba 300,000 kuko bambwiye ko ariyo cost. Noneho nyuma ikizamini kije kuba nza kongera andi mafaranga 100,000. Wayahaye nde? Nayahaye mwarimu wanyigishaga. Ari hano yarafashwe. Maze kubimenya rero naje kubibwira polisi. No police nibwo yaje kubikurikirana irabafata. Kugira ngo ubibwire polisi byari bitewe n'iki? Ntabwo bari ibintu nge uko babimbwiraga, bambwiraga yuko bigoye yuko umuntu yatsinda nubwo yabaze imodoka atatanze amafaranga. Icyo rero nk'umu social activist numvaga ari akarengane kuri bagenzi banjye bandi. Yego naje kuba implique rero biba ngombwa yuko nanga ayo mafaranga ariko n'amakuru nya polisi. Waratsinze se? Yee, naje gutsinda ariko amanota ntabwo arasohoka muri system. Gutsinda kwawe ubikesha ayo mafaranga cyangwa wumva ubikesha ko wari ubishoboye? Ntabwo byaje ku munsi w'ikizamini bambwiye yuko atari ngombwa gukora kuko byari byarangiye, ntabwo nigeze nkora ikizamini. Bivuze ko watsinze ikizamini utigeze ukora? Yego. Ubwo rero ntacyo wishinja? Sinavuga yuko natsinze, bambwiye yuko natsinze ariko muri sisiteme ntabwo biragaragara yuko natsinze. Yego. Bivuze ko watanze amakuru nyuma y'uko wize? Oya, nayatanze mbere. Hanyuma ubu ni irihe somo wakuyemo? N'iki wasaba n'abandi banyarwanda muri rusange? Isomo nakuyemo ni uko byaba byiza buri wese aharaniye kubona icyo agenewe agatsinda, akigira ikizamini akagikora akagitsinda. Ibizamini batanga ntabwo ni ibizamini umuntu wize imodoka neza ushobora gutsinda. Isomo rero isomo cyangwa icyo nasaba abandi ni uko bakirinda kujya mu nzira izo arizo zose zitandukanye n'izagenwe n'izo twahawe n'abapolisi cyangwa n'abandi bantu baduhagarariye. Nicyo nifuza. Murakoze cyane. Murakoze namwe. Uratubwira uburyo wisanze hano, hanyuma unatubwira uburyo impamvu uri hano n'uburyo byagenze kugira ngo habemo byibuze negosiyasiyo yawe hagati yawe n'abapolisi. Murakoze. Njyewe nari umunyeshuri wigira kubona perime, hanyuma nza kuvugana n'umwarimu wangishaga arambwira ati ntabwo byoroshye ko wabona perime nta kintu ukoze. Nyuma nyine tuza kubyuzuza, ariko ndamubwira ni inzira yawe ayo turavugana nzaguha ntangire kuyibona. Nyuma tubivuganaho ndagenda ndakora, ariko narikoreye, narakoze ibizamini byose narabyikoreye, mbona mvuyemo amahoro ndanabyitsindiye. Ahubwo nyine kubera promesse twari twaragiranye, nyuma nyine biza kuba ngombwa ko iyo promesse nyuzuze. Ni ukuvuga ngo twari twaravuganye ko nzamuha amafaranga 350,000. Hanyuma nyuma rero nza kuzuza iyo promesse, kuko iyo wavuganye n'umuntu hari igihe utumva ko wamuhemukira, iyo mwavuganye ugomba kubyuzuza. Hari ugukorera perimi, hari ukuba uri kuzengurukana n'umupolisi uri mu modoka iyo promesse mwayigeranye ryari? Muri ni imbere oya tukigana, ni umwarimu ntabwo ari umupolisi. Umwarimu witwa Jean Ndetse. Mwari musanzwe muzi ko niwe wanyigishije. Mwari musanzwe muzi ko hakunze kubaho negosiyasiyo, tujya twumva ko za eteye ko hari uburyo zikorana n'abapolisi cyangwa n'abarimu. Namwe ayo makuru mwarimu yafite? Byanga binanga kubera ko nanjye yari yabimbwiye gutyo, umuntu ahita yumva ko nyimbundi irahari. Mu bigaragara rero ni uko biboneka ko koko zihaba izo negosiyasiyo, ahubwo nyine hakaba hariho abantu nyine tugiramo ubujiji wakwikorera ugatsinda. Njye narakoze mvamo nta kibazo, naratsinze nayo natanga, nakumva ko nayatanze, numvise ko n'ubundi yatanze ariko naratsinze, nayitsindiye.
ahubwo hari wa profita nyine kaguprofitira wanatinze ukamuha nyine akayakoresha mu buryo bwe ariko wanakoze urabizi ko gutanga ruswa ari icyaha gihanwa n'amategeko watanze ibihumbi 300 ariko wisanze no mwitangazamakuru urabizi ko bibujijwe byagenze gute kugira ngo noneho aya makuru yuko watanze ayo mafaranga uza kuyatangariza itangazamakuru cyane ko ruswa abantu bakunze kuyihisha mu bisanzwe njyewe ntabwo numvaga ko wenda hari inkurikizi yindi izanza mu by'ukuri ubwo wenda hari ukuntu amakuru yatanzwe yaturutse nyine bwaho nayo atanze sinzi ariko byanshyitseho nyine nanjye byanshyitseho bingeraho niyo mpamvu ndahangaha ni irihe somo wakuyemo n'icyo wasaba n'abandi banyarwanda muri rusange isomo nakuyemo ni uko iyo umuntu yikoreye mu kibuga hari umuntu akora ibyo yize aho ukora ibyo rwose abwirijwe na mugenzi we iyo wize neza uratsinda isomo rero nakuyemo ni uko nyine ibintu byo gutanga ruswa ngo ntagomba kuzabisubira nkababwira bagenzi banjye babitekereza ko bayitanga rwose kubireka kuko bigaragara ko uyu muntu akoze yize neza arakora agatsinda kandi amanota ye akayatahana hanyuma rero nkaba nshima n'ubundi leta y'u Rwanda n'inzego z'umutekano dufasha rwose muri ibi bintu gukurikirana ayo makuru yose akabimenya kuko hari benshi babigenderamo kandi bakabihunze bagakoze bikemera nkababwira rero abanyarwanda bose muri rusange ko iki kintu cyo gutanga amafaranga yabo ntabwo yabura ikindi bakorera bayakoresha ibindi bakiga neza bagakora ibyo bize baratsinda nta kibazo murakoze cyane mwafatiwe umwakoreye ibizamini twari twabikoreye gahanga Kicukiro Ibyari tubonye hari abapolisi bafashwe tubonye barindwi abatangabuhamya nabo bafashwe abo bantu bakurikiranyeho iki bafashwe ryari amategeko barakekwaho ruswa barakekwaho ruswa barakekwaho kurya akatagabuye bagatanga ibyo batemerewe mu buryo bunyuranyije n'amategeko kubera ko bafashwe igihe bakoreshaga ibizamini abapolisi babikoresha n'abaturage bizagaragara ko hari impushya zo gutwara ibinyabiziga batanze zitakorewe n'abiyandikishije bageze aho ibizamini byakorerwaga mu ntara y'amajyepfo iy'iburengerazuba n'amajyaruguru ariko ntibakoreshwe ibizamini barangiza bakabavivura cyangwa se bakerekana ko batsinze mu by'ukuri batakoze ibizamini hari nundi nawe waguze perimi batanze amafaranga nawe ntiyagera aho hantu kugira ngo abone uruhushya rwo gutwara ikinyabiziga aba rero abo bapolisi cyangwa ari abapolisi mubonye barindwi bakoranaga n'abasivili bakora mu mashuri cyangwa se bigisha gutwara ikinyabiziga muri Auto Ecole bakaba bose rero babihurijeho ari umugambi umwe kandi bikaba bitemewe mwabitahuye gute kandi turabakurikirana urumva icya mbere ni uko reka tuvuge nk'abapolisi abapolisi ubundi iyo bajya gukora akazi bahabwa amabwiriza bagahabwa icyo twita briefing ariko uretse ko basanzwe bazi yuko muri polisi kurya ruswa cyangwa se kurya akatagabuye kirazira no mu buryo busanzwe kirazira hanyuma rero mu igenzura ryakozwe byaje kugaragara yuko hari abantu bagaragaje ko bakoze ibizamini batabikoze mu by'ukuri barabatsindisha amakuru rero turayabona tuyabona mu baturage amakuru turayabona tuyabona mu myitwarire amakuru turayabona tuyabona muri iryo igenzura ryose kugira ngo nyine amakuru twagiye tubona tubakurikirane turinde tuyabona ibimenyetso kandi niko bimeze mu kurwanya icyaha cya ruswa batubwira ko uwariye ruswa ndetse n'uwayitanze bahanwa kimwe abangaba batanze amakuru ko bahaye ruswa abapolisi ndetse n'abapolisi bayihawe cyangwa se nabo nabwo abakomisiyoneri bakora mu Auto Ecole bombi bose bagomba guhanwa uko bazahanwa ni ibigenwa n'itegeko kandi bazajya mu rukiko ubucamanza buhitemo igihano guha buri umwe ikibazo aho umupolisi
warushinzwe gutanga iyo serivisi cyangwa se n'ikibazo aho umusivili wabaye mu komisiyoneri cyangwa se niho n'ikibazo aho umupolisi umusivili watanze amafaranga cyangwa se umusivili wari umukomisiyoneri mu ishuri ibyo rero twabekera amategeko kubera yuko twebwe icyo dushinzwe ni ugufata abo bantu bagaragayeho iyo myitwarire ni ugufata ibyo bimenyetso by'ibanze tukabitanga hanyuma abantu inzego zibishinzwe zashaka gukora iperereza ricukumbuye na byo bimenyetso birahari hanyuma bagatwara mu nkiko inkiko akaba ariyo zibagenera ibihano ariko icyo tuvuga ni iki reka tugire icyo tubanza kuvuga abaturage bagura serivisi amafaranga y'ikirenga ataragenwa n'itegeko ntabwo byemewe bamenye ko rwose kirazira icyo gihe ubukoze ibintu bishobora kujyana mu cyaha ubwo rero kuba watanga ayo mafaranga ukayahomba ukazakurikizaho gufungwa ukazakurikiza gutanga amahazabu cyangwa se amande urumva ko ari kwigerekaho ikibazo gikomeye cyane icyo ni kimwe icya kabiri ku bapolisi abapolisi babwirwa buri munsi babwira buri munsi kurya akatagabuye kirazira ndetse n'abaturage bose barya ruswa baba ndetse badufata buri munsi hano kurya akatagabuye biguteza ikibazo ibintu wemerewe n'amategeko ukwiye kubibona byemerewe n'akazi byemerewe n'amategeko mu rwego rw'akazi ukora ukabibona ukabishima ariko iyo ugiye kwirengerezaho ukagira ibindi by'inyungu by'indonke ushaka kurenzaho bitagenwa n'itegeko noneho bikaba no kugurisha serivisi ushinzwe gutanga ku kiguzi gitagana n'amategeko ukirengerezaho ibyawe urumva ko byo ari agahomamunwa ntabwo byemewe wenda fandi umuntu ashobora kwibaza ati abantu iyo bari imbere y'itangazamakuru hari n'ibyo wenda basa nk'aho babiri aba batangabuhamya abafashwe nibo batanze amakuru cyangwa polisi kubera navuze ko tubona amakuru mu buryo butandukanye turahabwa n'abaturage turahabwa n'abapolisi dukora igenzura dufite ishami ryitwa Inspectorate of Services and Ethics cyangwa se rishinzwe igenzura ndetse n'imyitwarire ya polisi ya kinyamwuga ibyo byose iyo bihuje n'ishami naryo rishinzwe iperereza n'umutekano iyo byose izo nzego zihurije amakuru hamwe zikayasesengura zikareba ibimenyetso bihari niyo mpamvu umupolisi runaka ashobora kuba yafatwa kabone n'iyo batabyemera ibyo agaragaza impamvu atabyemera imbere y'urukiko mu gihe nawe ahanganye n'ibimenyetso ubushinjacyaha burimo kugaragaza nyine ku byaha yakoze cyangwa ku byarego musanzwe polisi barindwi iranka zabona izihe wazibonye harimo chief inspector of police cyangwa se afite inyenyeri eshatu hari ufite ebyiri hari ufite umwe hari abaserija mwabiboneye ariko icyo tujya ngo tuvuge ni iki ubaje n'ibyo iranga imyitwarire iyo yose inyuranyije n'amategeko yakorwa n'umupolisi uwo ari we wese bititaye ku ranka cyangwa iranka yaba afite ntabwo byemewe ruswa bakekwaho iranga nite bariye ese ko bo ubwabo banabitera utwacu bati nta gihanga twafatanwa buriya rero iteko rya ruswa ntabwo rishyira ku munzani ngo umuntu yabonye ruswa ntoya undi yabonye nini icyitwa ruswa nyine gifite uburyo kitagabwa n'amategeko n'uburyo kiyavuga abapolisi rero ntibazirare cyangwa nabo basi bavuga ngo yewe natwaye ibihumbi ijana cyangwa mirongo itanu uretse ko byanarengaga magana atatu magana mirongo itanu abantu bazajya bababwira ariko nta mujya mubyumva icyo nagira ngo mvuge ni uko ntabwo kujya kurya ruswa kurya katagabuye ntabwo bishaka gushyira ku munzani ngo yambuye biraremereye ibi biroroshye ngo kuba wanyuranyije n'amategeko murakoze turashoje afade ariko mbona ashobora kwibaza ati ni ubuhe butumwa ntabwo ari ubwa mbere hari humvikanye ruswa mu bijyanye no gutanga impushya zo gutwara imodoka ubu ni ubuhe butumwa ni ikihe cyizere abanyarwanda bahabwa ko iyi serivisi itangwa mu mucyo ni iki mwabizeza nyuma y'uko hari bamwe bafatiwe muri polisi igerageza gutanga serivisi mu mucyo ababigoreka bakabikora ukundi baba ari abapolisi barafatwa nyiramuzi ko tujya twirukana abapolisi buri mwaka iyo babigoretse bagafatwa ni nk'aba ngaba kugira ngo byagaragaye polisi itanga serivisi igerageza gutanga serivisi mu mucyo iyo abandi bantu kubera inyungu zabo bwite bashaka kwibona mu buryo bufifite barafatwa nibo bari abakomisiyoneri mwabonye nicyo twagira ngo tuvuge yuko ibyo byose binyuranye n'amategeko bitemewe uretse abasivile bahamwa bashagwamwa n'ibyaha baganwa n'amategeko tuzi ko muri polisi musanzwe mugirane n'ibihano mufatira abapolisi ku bapolisi hazabaho ibihano byihariye cyangwa
bizatwa barakoroga amadosiye baje mu nkiko inkiko zabahana icyo ni kimwe icyakabiri nkuko bivuze tugira code of conduct cyangwa se amabwiriza ajyanye na discipline buryo police bitwaye ku buryo no mu buryo busanzwe hari amakosa ushobora kwirukanisha muri police ariko aho ngabo bazakurikiranwa n'inkiko murakoze.